nabyita mu rurimi rwiza rw'Akinyarwanda n'ubujura n'ubujura kuko ikigaragara cyo nuko bamemukiye kandi ntabwo ari ngiye ngenyine kuko ni benshi pe mfite nibindi byinshi cyane binyemenyetso byinshi cyane natanga byabo nagaragaza ariko mbese muri make ikigaragara nabambuze kugica munsi cyo kuri uyu wa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa munani 2022 nibwo umwe mu baturage bo mu mujyi wa Kigali atararimo gucana uwaka n'ubuyobozi bw'iduka Electro Store Limited ricuruza ibicuruzwa bitandukanye bikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi inandaro zibi ngo zikaba ari uko yaguzeyo televiziyo bakamuhagara n'igihe kingana n'imyaka ibiri ngo ariko mu gihe kitarenze amezi atatu iyi televiziyo igashya bakamwizeza kumuhindurira yemwe ngo bakaza no kumuhindurira nk'uko bitangaza ngari iyo bamuhinduriye nayo iragenda ibigikwangari ibyatumye yongera kugaruka guhinduza ngo kubera ko iyi televiziyo yari yaguzeyo mu bwoko bwa roshi ngo kontineri yose bazanye basanze ari ibikwangari ibyatumye ngamara amezi asagane asiragizwa n'ubuyobozi bw'iri duka mu kumuhindurira nk'uko yabidutangarije hano naguze televiziyo ya mbere igira ikibazo yagize ikibazo ndayizana amaze kuyizana nyigejeje hano barampindurira bamindi bamahindi nayo igira ikibazo igize ikibazo bama ukwezi kumwe abiri atatu ubu hari hashize amezi arindwi televiziyo ba nza basiragiza ubwo rero mu gitondo nazindukiye hano mbabwira ati ndashaka televiziyo abana baratashye nta mpamvu yo kugira gute yo gufata amafaranga natanze ari hafi 1500 nindangiza ngo abana babure televiziyo yo kureba mu rugo muhinda araza ararakara arambwira ngo soke mu kigo cye nanjye nabwo ndi busoke ngo bamindi ngo kubera ko ngo iriya yindi ngo yarangije ngo ntago zizongera kuza mu Rwanda zarushe twifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'iri duka rya Electro Store Limited riherereye mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ubuyobozi bw'iri duka bwanga kugira icyo budutangariza bararuca bararumira ariko nyuma yo kubona ko bigiye mu itangazamakuru bemera guhita bamuhinda televiziyo ariko bamusaba ngo kongeraho amafaranga 180,000 ibyo avuga ko nabyo byakorewe abibona nk'ubujura nikurikirana ibintu bintu uko abanyarwanda benshi babirenganiramo nikurikirana ibintu bintu abanyarwanda benshi babirenganiramo umuntu akaza agatanga amafaranga 400,000 akagura ikintu yarangiza cyagira imbere cyapfa kugira ngo bamuhindurire ahubwo bakamusiragiza mu nkiko bakamusiragiza kuri RIB bakamusiragiza ahantu hose ubu ngubu wakwereka ahantu hose nagiye muri RIB nagiye mu mujyi wa Kigali kugira ngo urebe ko ikibazo cyanjye cyakemuka ariko nyine nongeye 180,000 nayo nawe mfite kugira ngo turebe uburyo bapfa mbese ndiguze muri make ino ku 1500 nongeye 180,000 ndiguze usibye kuba ari uyu muturage utunze gato kiri no duka n'abandi muturage mu matamatama bavugaga ko atari bwo bwa mbere ikibazo nk'iki kivutse kuri iri duka bagasaba inzego zirebwa n'iki kibazo ko bakagombye kuzajya bagenzura ibikoresho bano bahinde binjiza imbere mu gihugu ngo kuko ari ni ibyinshi muri byo usanga bituruje ubuziranenge bikaza guhangikwa bene gihugu BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi tufata amazi warangiza nyine ufata amazi wamara gufata amazi ukayishyira kuziko mu gusikira kuziko ugashyira makunyu ubundi ukugyangura muke ni mu majyaruguru y'u Rwanda ho mu karere ka Gicumbi ho mu murenge wa Byumba mu kagari ka Nyarutarama aho bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeje kugaragaza ko babuze bakira nayo bamira bitewe n'inzara ikomeje kugenda ivuza ubuhuha muri aka gace nk'uko abatwaganiriye babidutangarije inzara ububona ari rusange izuba ryaravuye cyane ibintu urebye nta musaruro uboneka noneho ibintu byarabarabaye byarahenze ikiro cy'ibishyimbo hari n'igihe cyaguze 300 none ubu ngubu ni 1000 urumva ko harimo intera ndende kandi umuhinzi ahingira 300 babwirwa bakaburara barahari pe tufata amazi warangiza nyine ufata amazi wamara gufata amazi ukayishyira kuziko mu gusikira kuziko ugashyira makunyu ubundi ukugyangura muke ukanywesha agasosi ubundi ukiryamira ntago ndiye
kuko ubu ngubo se nimba ndi yakangaka wenda nimugenze wanje uri kugacuruza arafuza ati ubayeho nabereka nkaguhe bafata bacha bafata amazi bagacana amazi yatabura agashyira mu munyu arangiza bagafa wenda baba babonye nibyo bijumba bagasuka ku isani abana bakamwisha ufite abana hano babiri mu Rwanda ariye barya kuri rimwe ku munsi Nizara yanyishye ikwishye gute nyine nashonje na gute cyo ntambi kayeze na dushimbo ntaki ese nkuje twihanganye kuma bakomeza bagaragaza ko kuri ubu bamaze kuba barwaza bwake bitewe nuko imibereho ikomeje kugenda irushaho kugenda yanga dore ko ngo niyo bagerageje kuba babibwira inzego z'ubuyobozi z'ibanze zibabwira ko bagomba guhisha abana babo barwaye bwake kuri ubu bakabasaba ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo iyi bwake ishobore kuba yacika mu maguru mashya emirire mibere irahari myinshi cyane bwake irahari ahubwo nuko bo abana bamwe bahibereye mu ngo banga kubajyana muri karitsi atubwira ati nimujya mubona umuntu mujye mwihisha mukajye mumwiyereka cyangwa abana ngo mubazane muri karitsi amaherezo ubona ari ayahe muri rusange amaherezo nyine nuko mwatuvugira tukabaje natwe kuba twabona ubuvuzi umuntu yisanzuraho nk'umuturage naho kuvuga ngo umuntu ngo ari kwihisha ngo umuyobozi ngo araje ngo arihishe ibyo biri wagwaza bwake ese ibyo byo ntugwaze bwake Ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twese tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Gicumbi ari we Nzabonimpa Emmanuel adusubiza mu magambo yagira ati Yabwaki rero rwose muvandimwe sinzi ubinda igo backup ko Gicumbi kuno mazi ntabwo bamye ko dushigeze ku rwego rwo kumva dushaka Aho niye ni munsi y'astade Reka mbaze ndabumura aho kagari n'umwe kibazo cy'abagenzi cyihariye Ikibazo cy'inzara ntabwo kigaragaye muri aka karere ka Gicumbi gusa dore ko no mu bindi bice by'igihugu naho hakomeje kugenda hagaragara bamwe mu baturage bashyira amajwi yabejuru bagaragaza ko inzara ibamereye nabi gusa igitangaje muri aka karere ka Gicumbi ni bamwe mu bana barwaye bwake bahagaragara nk'uko bitangazwa na bamwe mu baturage babifitiye ukaba wakibaza icyo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bukora kugira ngo iyi bwake ishobore kuba yacika bikakuyobera Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu murenge wa Byumba Uyu murambo wabonwe kugica munsi cyo kuri uyu wa gatatu mu mugezi wa Nyabugogo mu gishanga kiri mu mudugudu wa Kanyonyomba mu kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata aho wabonwe n'abana ngo bari barimo gukinira umupira hafa abandi barimo kwidumbaguza muri uyu mugezi wa Nyabugogo babona umukuku bahingutseho igice kimwe cyo hejuru ari umuntu naye igihimba cyo hasi kiri muri uyu mupfuka w'amanyu Ngaba abana bakomya karuru umwe mu bana bari barimo gukinira umupira muri iki gishanga niko kumanuka muri uyu mugezi wa Nyabugogo arohora umurambo wa nyakwigendera ubundi atabaza abaturage nabo batabaza inzego z'ubuyobozi nk'uko byashimagiwe n'umwana warohoye uyu murambo aho agira ati Bebe ko duhagaze hano ni turi gukina umupira none aba tubona umuntu uri kumanuka n'abantu babantu benshi Ono mbona na muntu uri kumukura mu ndabwo kamuzana ndamuzana n'abantu babivuze avuze dire umuntu upfuye ndamubatibangira muzana Bamwe mu baturage bongeye gushimangira ikibazo cy'umutekano mu cyusanzwe ugaragara muri aka gace bavuga ko hakagombye kugira igikorwa kugira ngo muri aka gace habe habasha kugaragara ituze muri rusange Ukuntu tubimenye nonaha kwa turi mu rugo tumva na bari bari kugishanga barasakuje tujya kureba tugiye dusangana umuntu uri mu mufuka uhambiriye wapfuye uri mu mazi nuko nkuko twayibonye nta kindi kintu kindi twigeze tubona kikirenze cyo ntabwo ikibazo cy'umutekano kiri seriye muri iyi minsi kugenda nimugoroba ni ibintu biba bidashoboka genda wikanda jya nubwagena ni mugorobe kijya n'umutekano cyarajenjetse igice yako n'abantu bakigenda ninjoro kubera umutekano mukeye w'abantu aya makuru yongeye gushimangirwa na Sedo waka kagari ka Nyamugari twasanze yatabaye aho avuga ko nabo bahamagawe kugicamunsi icyo kuri uyu wa gatatu uyu murambo kiboneka amakuru twayamenye mu kanya nka saa 8 umwana abana bari barimo hano bari mu ruhande rw'umugezi batubwira ko babonye umuntu mu mazi ubwo natwe twabwiye inzego ziraza z'umutekano barakomeza gukurikirana nta myirondoro yamenyekanye kuko biragaragara nta kindi kintu afite ntago
ntago baramenya kumenya ko turebe ko turabona imyirondoro ye bo ngira ngo ha rusibye abamusanze magafuka hari nkagafuka kari nk'igice cyo hepfo nibyo ngibyo niyo ni kuba nsanze gucyo. Ku kibazo cy'umutekano mu cyucimangirwa n'abaturage avuga ko ingamba zigiye gufatwa ari ugukaza irondo nk'uko bisanzwe hano ku gishanga nyine cyangwa nago twavuga ngo asanzwe umutekano mukeya ariko nyine n'ahantu horoshye ko yaba wenda bajura cyangwa ikiba iyo bakikutse bashobora kumanuka bakajya kubera ko hasa nk'aho hihishe ikintu ari kure y'umuhanda ariko ubundi nta mutekano muke uhasanzwe wo kwica abantu bisanzwe ntabyo nta bisanzwe bitaje ibihari ni bisanzwe nyine bya bindi by'abantu bashikuza bakahirukankira bisanzwe nta mutekano twavuga ko ari agace gasanzwe kaba mu mutekano utagaragara nta bihari bidasanzwe. Ubwo twavuga iki kibazo cyabereye imyirondoro ya nyakwigendera ritaramenyekana hategerejwe imodoka y'urwego rw'ubugenzacyaha itwara imirambo kugira ngo abe yajyanwa mu bitaro kugira ngo akorerwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema. Ubundi abe yashyikirizwa umuryango we uramutse umenyekanye ashyingurwe mu gihe iperereza ryo ryari rigikomeje. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu murenge wa Gatsato mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali.